Korona yagize nabi, yagize itize, narigurira n'umukandara, ntibazandenganye, yarantunguye. Ngeze ku muryango bansubiza ngo korona yakamejeje. Utu dukoresho nsubire mu biro. Asiriza umwana wanjye barasha akava ku ishuri, hano arava ku ishuri ashonje, ari namushekeranyeje ko nzamujyana Dubayi natsinda ikizami cya leta. Meze bite madara? Byiza chéri. Aho kuba watinze cyane uguriye mu bagore bino. Ariko nari nagiye gushakisha amafaranga yo kurira umwana. Umwana wacu tuzamujyana Dubayi, kanasi ngubu ahubwo umutekere. Kanasi ngubu umutekere buraje ave kwiga. Bagitsinda tu. Yego ngwino, karibu mwana we. Papa, turiya tuntu twari tworoshye, kiriya Icare hano, icare hano mbwira, icare hano. Icare hano mbwira. Uzahita nzana Dubayi. Nzakujyana gusezeranyije. Tuzamujyana Dubayi rwose. Nzakujyana, we kora neza. Umva, Korona yadutsinde. tworoshye. Eh. Njyewe nzagitsinda. Tsindire kiriya cyana cyo mu bakene. Umva, Ndashaka uzacyemeza. Nzagwemeza. Uzi ukuntu twari tworoshye? Umva. Umva, cyaza kivuga ngo inzara irakishe. Buriya ntabwo ari nta n'ababyeyi agira. Uzamunsi urya ibiryo byiza, duteka neza, turakaranga, nta kintu na kimwe ubura. Wowe uzamunsinde. Cyari cyoroshye, ariko ngo mubwire ngo mwituze. Ko wakerera basa naho mwarimu yagututse ibikira. Shande, ikizami cy'amasaha 7. 7 yose. Ah, mwarimu nawe. Ariko cyari Ariko uriya mwarimu cyoroshye. ntari bige. Atanga ibizami byoroshye, icyo ni icya mbere. Ntajya ahohotera abanyeshuri, urumva ko umwarimu rero ntari Kiriya cyana uzagikube. Baragikunda. Uriya mwana wemerewe kumwemeza, ukamwemeza. Ahubwo se ko numvishije bavuga ejo tuzajya mu manota ariko? Ejo muzajya mu manota. Ngo biransaba amapaki y'amandazi angahe? 10 ahubwo, ubwo se ni 10 ni make. 12. Yes. Kata kukaza imbere utyo. Amafanta angahe? Ah, data we. Wemerewe utundi tubiri. Yes. Urindwi kose. 7. Nanjye mwemera utundi 5. Aho! Umwana wacu tugomba kumushimisha madamu. Yego chéri. Umwana wacu agomba tugomba kumushimisha, niwe wenyine dufite, nta wundi muntu dukorera. Umwana wacu tugomba kumuteza imbere. Si mwana we, ubu ntushonje? Ngwino njya kuguha ibiryo mwana wawe uzatsinde kiriya. Kuguha ibiryo sha, uzabatsinda nabyo. Uzabatsinda, uzabatsinda. Umwana wanjye arategura rwose, arabasha, ndabizi. Ndabizi kabisa. Nizeye ko azatsinda kiriya cyana. Abana ko batinze kuza kureba umusaruro wabo nk'abatsinzwe ra. Meze bite madamu? Meze bite teacher? Kubera ko umwana wanjye yakoze neza. Uri papa wa mwana ahoraga avuga se ngo azajya Dubayi. Umwana wanjye yakoze neza cyane. Ngenda aragaraje bikagaragara. Dore ko watsindiye Dubayi wasabaga. Noneho mutuze babwire umusaruro abana banyu bagize. Kabosi yabaye uwa mbere n'amanota 71. Yes we. Ntabwo ibyo bintu bishoboka. Ntabwo ibyo bintu Ku mwana wariye ku manywa na nijoro. Yabaye uwa nyuma n'amanota 13. Yesu we! Use wa mwana yariye ibiryo koko byinshi. Ntabwo umwarimu yavugaga ni wirirwaga mu biki, ndashaka ibintu wirirwaga. Wirirwaga mu biki. Ntabwo ibi bintu bishoboka. Umwana ariye ku manywa na nijoro. Umwana yabwirwaga. Mutuze, mutuze, mutuze. Ibyo bintu ntabwo ibyo bintu bishoboka. Mutuze mugabanye akavuyo. Mutuze mugabanye akavuyo. Rero mwe madamu nawe we mugabo mwiza. Uyu mwana wanyu ni injiji, ni injiji biteye ubwoba. Umwana wanjye nizere ko yatsindiye Dubayi. Uyu mwana yahoraga yikina ngo azajya Dubayi, ariko ibintu byose avugaga nta na kimwe yigeze anangariza. Umwana afite ubujiji buteye ubwoba, ahubwo mujyane umwana wanyu njye kumugorora. Ashobora kumbwira ahantu yirirwaga. Ntiyasibira no mu ishuri ryanyu. Ashobora kumbwira ahantu yirirwaga umwana ajyaga ku manywa na nijoro. Umwana wabwirirwaga kujya kumutsinda ikizami gutya gutya agatsinda ikizami, uwanjye wajyaga Ese waza kwiga wari umudigi ungana gutya ukavuga ko ibizami wabishobora? Yajyaga ibigereranyije nawe ushaka kuruta umwana wa mwarimu. Wapi wapi mwana. Yajyaga ibigereranyije. Ah, yanyereka amanota y'umwana wacu wagize. Ndabeba urwo wapfushije ngo nawe ngo uri umubyeyi. Amanota 13. Ye baba we. Ibyabyeyi b'iki gihe kandi igendere rwose ibi ntabwo ibi bishinga. Ntabwo ibi bintu biboneka. Fata pilote dutahe, fata pilote dutahe. Haguruka, fata Aha ni pilote dutahe. ubugoryi bwawe, umutwe wuzuyemo ibikoma utarimo n'ibisukari. Inyigisho irimo hano ndabamenyesha ko waba uri umukire utaba uzi ikintu kiri imbere yawe, burya ibintu byose wakoze Imana itabihaye umugisha ntacyo byakugezaho, ntimukirate. Mbamenyesha ko mukeneye kutubona mwajya ku Mwete TV mugakora subscribe. Yo, turabakunda cyane. Comedy yacu ni Roots Comedy, mwashyiraho ubufasha mukadufasha kuri subscribe. Kuri Ciao ciao. Mwete TV. Ciao Murakoze ciao. cyane. Ubasezera.